amashyaka ya politiki n'abanyapolitiki bagize uruhare runini mu gusenya ubunyarwanda, babishyigikiwemo mu buryo butaziguye na politiki mbi y'ubukoloni y'igihugu cy'Ububiligi cyari gishingiye ku gushyamiranya abanyarwanda kugira ngo babayobore mu nyungu zabo. Ababiligi bakoresheje politiki y'ubukoloni ya divide and rule bashyamiranyije abanyarwanda, babaremamo amoko, bababwira ko ntaho bahuriye, bityo bakaba baragize uruhare runini mu kwangiza ubumwe bw'abanyarwanda. Bayobozi, banyapolitiki, ndagira ngo rero mbakangurire ko tugomba kuba ku isonga mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside, twegera abaturage aho batuye, tubasobanurira gukomeza ubumwe n'ubudaheranwa, dusobanurira neza urubyiruko amateka y'igihugu cyacu, cyane cyane amateka y'ubukoloni na jenoside yakorewe abatutsi, kugira ngo dushimangire ubumwe bwacu nk'abanyarwanda no gukunda igihugu.